Iba Mr. Abjoyinda mumeze mute dore ko akaryoshye ko kadahora mu itama ndetse n'agashariye kakaba gahora mu itama. Ibi impamvu mbivuze nuko ari incamugongo ku bantu benshi cyane. Njye nakubwiye ko nimba ushaka amakuru yizewe basha gukora sabone kuri Mr. Joyinda cyangwa se subscribe, like, share, comment. Ahasigaye wiyumvire ikiganiro cy'ubusesenguzi kigiye kuvugwa n'uyu munyamakuru. Bwana munyamakuru, waba uri kutwumva? Yego, ndakumva bwana munyamakuru. Yuhi, ndakumva rwose cyane. Amakuru yiriwe muri teritwari z'imasisi ndetse na za nyiragongo, ikivugwayo ni igiki kuri perezida Giseketi? Ikivugwa ni ibitero bikomeje kugaragara bwana munyamakuru, kandi nawe ubwawe urabibona ko ibintu bitoroshye. Ni ibintu bibabaje, ni ibintu biteye agahinda, ndetse kuri njyewe iyo ndamutse mbitekereje numva ari agahinda katigeze kabaho mu buzima. Kumva ko buri muntu wese w'ikiremwe muntu gisanzwe kivuga ururimi rw'ikinyarwanda akabasha kuba yahohoterwa, ndetse azira uburyo yavutse ngo nuko ari umunyamurenge. Ibi bintu wowe urabitekereza wiki? Wumva ko perezida Gisekedi yahabwa uburenganzira bukomeye cyane ari gukora urugomo ndengakamere rumeze rutya? Njyewe ikintu mbona bw'abanyamakuru yuhiri, icyo ngomba kukubwira ni uko ibi byose bifite aho biva, ndetse bifite n'ibihugu mpuzamahanga bikora ibi bintu. Ntabwo ari ibintu byiza nyine, ntabwo ari ibintu biturutse kantarange ngo bize gutyo gusa, urumva bifite aho biva, ndetse bifite n'abaterankunga bagenda babivuga. Abenshi bagenda banabivuga ati ni abanyamahanga, ni abaturuka hanze, bagenda bavuga ibi byose, bavuga ko guverinoma ya Congo rwose ifite abaterankunga, cyane cyane ibihugu byo hanze bishyigikiye ko perezida Gisekedi akubita ingabo za M23, ndetse n'amacakubiri. Ariko mwibuke ko perezida nanone Gisekedi yavuze ko adashaka noneho kuganira na M23, ahubwo ashaka kuganira n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Abantu benshi batete noneho haba niyo impamvu noneho umugabo ati impamvu rwose irahari kandi iranagaragara, ndashaka kumanza kugaragaza ko njyewe ntandi biganiro, ahubwo manza guhura n'umwe mu bantu nshinja ko bafasha M23. Ubwo rero kugira ngo Gisekedi yemere ibiganiro n'uko agomba guhura n'umukuru w'igihugu igihugu cy'u Rwanda bakamanza ngo bakaganira kuri icyo kibazo. Ariko nanone abantu bakavuga bati ibintu batekereza abasesenguzi, bavuga ati ibintu azabamusaba bizaba ari ibintu bikomeye, ibintu utapfa kwiyumvisha, kuko azabamubwira ati bamwe mu bantu bakomeye bagomba kuvamo. Ese koko birakwiye ko ibyo azamusaba bizubahirizwa? Ntabwo bizubahirizwa, ubwo bizarangira aba bandi bavugaga ko bigomba gukemuka, bidakemuka ubwo noneho hakaba intambara karundura. Ibi byose bwana Yushi rwose biragenda bishyira akaga kuri Congo. Niki watubwira? Ati akaga ku gihugu cya Congo. None Ramaphosa uyu nguyu akaba ari perezida wa Afurika y'Epfo, ubwo yaje kuvuga ko agiye gushyigikira perezida Gisekedi, kimwe nk'uko urebye igihugu cya Burundi cyo cyabitangiye kera. Urabona Afurika y'Epfo ko ari igihugu gikaze cyane, urabona ingabo za M23 zitazaseba? Icyo navuga ibyo byo birakwiye, kandi ubona koko wa mugani wawe bishobora kuzatuma hari benshi bahurika bwana Yuhi. Ariko ikintu nakubwira ni uko bagomba kubaha imbaraga zidasanzwe, ndetse no gushyiramo imbaraga nyinshi cyane. Neza ko ibyo biziki utari kubyumva bwana munyamakuru Yuhi? Oya, nabyo ndi kumva yuko turi kubyumva, twakubwira tukabihagarika. Ariko se bwana munyamakuru, yego Yuhi, ikibazo kiragira giti M23 yanze kuva ku izima, n'igisirikare cya fardc kikava kikanga kuva ku izima, n'ingabo za FDLR uyu nguyu akaba ari umutwe wahoze mu Rwanda usize ukoze amabara muri 1994, warangiza uzahungira mu gihugu cya Congo, noneho ukaba ushatse kongera gutegura indi jenoside ya kabiri mu gihugu cya Congo. Ibi bintu bishatse kuvuga iki? Ibi bintu wowe nta kintu uri kubyumvamo? Yego, ikintu kiragaragara kandi kiranumvikana bwana Yuki. Icya mbere ni uko guverinoma ya Congo ubwayo ifite ibibazo muri yo, kandi koko bwana Yuki njye nanabivuga inshuro nyinshi ukampakanya kubera umufana wa Gisekedi, dore ko iburana rya wari umuntu nakubwiye ko guverinoma ya Congo Yuhi
ugomba kumenya ko iri mu makosa akomeye cyane yo gukora genocide. Ariko ubwo komeza utsemberera kuri Gisekedi, dore kwiburana byaba ari umunsi uvuga ko Gisekedi ari umufana kandi ari umuntu ukurikirana intambara azi ibyo akora. Yego bwana Yuhi, ibyo nabivuze ari uko ndi kubona ko amaze kwemeza iriya ndahiro, ari kuvuga ko mu burasirazuba agiye gukora impinduka zikomeye cyane ndetse agiye no kwashyira umutekano. Iryo jambo rihe iryo jambo uze kurikurikirana bwana munyamakuru? None ibyo birumvikana kandi biranagaragara, ariko nanone wibuke ko ibyo byose abivugaga kubera ko uzi neza ko Gisekedi akora genocide ndetse afashwa n'ibihugu mpuzamahanga byanze bifite inyungu muri Congo, ndetse bamwe n'abasirikare b'Abarundi boherezwa muri Congo bakicwa mu buryo butunguranye n'uburyo bubabaje. Bwana Yuhi, kuki uri hari ibintu byinshi urengagiza ugashyigikira amabi? Ni iki guverinoma ya Congo yakora kugira ngo abashyigikira amabi bose bafungwe bahabwe ibihano bikwiye? Ibyo ngibyo njyewe ubashije kuba wambwira nabwo nje nabishyiraho akadomo bitewe neza kugeza kuri izi saha. Nubwo weho uri ku mutwe wa M23, hari abandi bari ku gisirikare cya fardc ku butegetsi ubwo bwa guverinoma ya Congo, ndetse iyi guverinoma ikaba isanzwe iyobowe na perezida Gisekedi Chirombo. Uyu nguyu akaba ari perezida uri gutegura ibitwaro byakaburahariwe ashaka kugira ngo yohereze mu mujyi wa Kigali. Ariko ibi ngibi nitwigeze tubishyiraho akadomo. Njye nakubwiza ukuri, byanze bikunze ibi bintu birimo amayobera akomeye cyane. Mu gihe rero hataraboneka umugabo usumbije undi, bizaba ari ikibazo gikomeye cyane. Nanone ukibaza ati nimba ingabo z'igihugu zineshwa n'inyeshyamba, ubwo urambwiye ngo zizashobora ikindi gihugura? Biragoye n'impamvu ubwira ngo Gisekedi ntiwamenya impamvu yafashe umwanzuro wo kuvuga ko adashaka kugana nawe, muhubwo ashaka kugana n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Biragoye cyane. None wewe kuri weho niki wabasha gusangiza abakunzi ba Mr. Joyda? Yego, ni uko mbakunda cyane kandi bikwirukane kuri buto w'umutuku nakazagira kambe kugira ngo tujye tubana buri munsi nawe, tugezeho amakuru yiwe kuri uno munsi dusoza ubundi dusoze. Yego, urakoze cyane rwose kuri iryo jambo. Reka tubashe kubabwira ko nta kindi basaba usibye gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, bati bajya gukanda kuri ka kazogera kimwe nk'uko duhari kubw'imbaraga zabo, yuko ari kubw'imbaraga zacu nta kintu twageraho. Reka tubashe kubasomera kano gatangazo kabashije kuba kasohoka ku kinyamakuru bita Rwanda Tribune ndetse no ku kinyamakuru Igihe. Ibi ngibi rero bikaba byaje gukomozwa ku mutekano w'Ikinyarwanda. Ni mu gihe mu byaje gusohoka hirya no hino byaje kuvuga ko byanze bikunze ngo hari ibinyamakuru bisanzwe bisohora amakuru atangaza ibinyoma, ibihuha ndetse n'ibindi ibintu bitari byiza cyane. Ni mu gihe rero byagiye bikorerwa ubusesenguzi ndetse n'inzira zitari nziza cyane. Ntabwo rero ibi bintu twigeze tubyitaho, ariko ubu kugeza kuri izi saa tumaze kubyitaho, tumaze kumenya ko ibinyamakuru bimwe na bimwe bisanzwe bikontororwa n'ubutegetsi bwa perezida Gisekedi Chirombo, ibyinshi bisanzwe byohereza amakuru y'ibihuha. Wewe ubwana munyamakuru, waba umaze kubimenya ko ibyo binyamakuru ko ari byo bisanzwe bikora amateka mabi? Yego, ndabizi cyane. Ibyo binyamakuru wabitubwira cyangwa se wazabitubwira mu kindi kiganiro? Yego, harimo icyo bita isimbi ryacu n'ibindi byinshi cyane tuzagarukaho. Yego, reka tubabwire, ariko hari uwo bari bwakanuremo amaso, nizere ko kwafite impamvu. Yego bwana munyamakuru, icyo kinyamakuru ni icyahehe? Ni icyo kuri YouTube kibeshya abantu, ndetse rwose bwana munyamakuru ni wowe wampaye uburenganzira bwo kukivuga kuko mufitanye ibibazo byinshi cyane. Wakongera ukagisubiramo icyo kinyamakuru gisanzwe cyohereza ibintu z'ibihuha? Yego, ni wowe wampaye inyandiko mbwira ko ikinyamakuru gikwirakwiza ibihuha ngo dukicyo vuga ngo